tubaye ikaze abakunzi bacu mukomeze musanzwe mudukurikirana kuri channel yacu yitwa Ukuri TV. Murabizi ko dusanzwe tubagezaho ibiganiro byinshi kandi byiza, tubahugura ku bijyanye no kubaka ingo, ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, uburyo ki wafatamo umugore wawe, uko wafatamo umugabo wawe, uburyo ki wabasha gushimisha muri make umukobwa cyangwa se umusore mukundana cyangwa se umugabo wawe cyangwa se umugore wawe. Uyu munsi rero twaje kubahugura ku bintu bigiye bitandukanye, ariko mbere na mbere yuko tubahugura, kugira ngo dukomeze dukurikirane, unyurwe n'ibiganiro byacu, mbese muri make unyurwe n'inama tukugira, banza ukore subscribe, share, comment, utugezeho ibitekerezo byawe, kuko kuba turi hano ni mwebwe tubikesha, kuba turi hano ni mwebwe dukorera, ni mwebwe tuba dukeneye ko musobanukirwa mukamenya, ku buryo ngo zanimusobanuka kandi zigakomera. Ikiriho rero kugira ngo dukomeze gukurikirana izo nama, dukomeza kubaka urugo rwawe ku buryo wumva yuko urugo rwawe rwubatse kandi rutekane, bitewe n'ibyiza wakoze, bitewe n'inama wagiye ukazikora, nakushikariza ukora subscribe, ubundi ukaduha comment, ibitekerezo byanyu birakenewe. Turabizi ko mudukunda cyane kandi mudukurikirana, kuba batugezeho igitekerezo, yaba icyo wumva wifuza ko tugusobanura udasanzwe usobanukiwe, yaba icyo wumva ushaka yuko tuvugaho, wowe nawe inama watugira wabinyuza muri comment, ukatwandikira kuri Instagram yacu tukagusubiza, cyangwa se tukazagaruka tuganira kuri ya sije wadusabye kuzavugaho. Murakoze cyane. Rero uyu munsi naje kubigisha kuki? Uyu munsi naje kwigisha abahungu cyangwa se abagabo uburyo ki wamenya ko umukobwa muri kumwe, umugore wawe yashatse imibonano mpuzabitsina cyangwa se yashatse kurongorana. Icya mbere rero, ubusanzwe uzi umukobwa mukundana, ubusanzwe uzi umugore wawe, ubusanzwe uzi uko asanzwe ameze, uko aba nyine burimo, uko modu ze zigenda zihinduka, ubuzi uko agenda amera. Iyo uri kumwe n'umugore wawe rero cyangwa se uri kumwe n'umukunzi wawe, ikintu cya mbere kizakubwira ko yashatse kurongorana cyangwa se yashutswe, ndeka tubivuge muri icyo Kinyarwanda. Icya mbere ni uko areba, kuko buriya mu mirebere yacu umuntu ahindura uko areba bitewe na situasiyo arimo cyangwa se n'igihe arimo. Umugore washutswe uko areba kenshi na kenshi, iyo muri kumwe ubona rwose areba nk'utabishaka, areba muri make atereka amaso cyangwa se wenda areba icyoroshye, katubivuge muri urwo rurimi kugira ngo abenshi babashe kubyumva. Ikindi cya kabiri ikizakubwira umugore washutswe cyangwa se umukobwa washutswe, ni uko mu biganiro muzagirana, iyo ari umugore wa cyane cyane akunze kwibanda kuri bya bihe byiza mwagiye mugirana igihe mwari muri kumwe mu buriri, akunze kwibanda ku bihe mwagiranye mugiteretana, kugira ngo yumve yuko nayo yagukurura ukajya muri mundu yarimo. Icya gatatu rero ikizakubwira ko umugore wawe yashutswe, nimba mwicaye wenda mushobora kuba mwicaye muri salo, yicaye mu ntebe y'uwicaye mu yawe, cyangwa se wenda mwicaye no mu ntebe imwe ariko mutari mwegeranye. Icyo gihe umugore azagerageza ase naho gusatira, akwegera buhoro buhoro, akwegere kugeza igihe wenda akuryamye mu gituza, nawe ukamureka ukamukora umusatsi nk'umugore wawe nyine uri gutegura, uri kumushimisha muganira amagambo meza, muganira yo no ku iterambere ry'urugo rwawe. Icya kane kizakubwira ko umugore yashutswe birenze. Icyo gihe iyo kuryamye mu gituza atangira kukwikoreshaho, agukora mu musatsi, agukora mu bwanwa, iwawe ufite n'imwemwe akazikuraho, kuko buriya abagore nimba ari ikintu cya mbere bakunda, bakunda umugabo ufite imwemwe, bakunda umugabo nyine ufite ubwoya ku mubiri we, kuko ni ibintu bibafasha kuzamura amarangamutima yabo cyangwa se kuzamura ubushyuhe muri bo, kuko agenda agukoraho yumva akora mu musatsi, akora ku mwemwe, akora mu bwanwa, biramushimisha cyane kurusha uko yaba ari wa mugore uri gukora ahantu hadafite icyo ari gukoramo. Icyo gihe rero nubona umugore wawe yashutswe, icyo uzakora ni iki, cyangwa se umukunzi wawe? Icyo gihe azaba akweretse ibimenyetso byose uko yabishatse, azaba akweretse yewe buri kimwe yuko akeneye kurongorwa. Icyo gihe nimba muri muri salo, uzaba kumufata akaboko mubwire ati mugore mwiza ngo tujye mu cyumba, azaza mugende mu cyumba, nugera mu cyumba we ikintu uzakora uzahita umwicara ku buriri, ntuhite umwereka ko ugiye guhita umurongora, oya, mukomeze muri ya mudu, musomane, mukine, mubigere igihe nawe kubera azaba abishaka, ahubwo azakukoreramo imyenda, mukomeze mukine, nubona umugore wawe yabi, kuko hari igihe umuntu ashaka kurongorwa rwose ukabona imbaraga zose zashize, ukabona yacitse intege, ukabona nyine nta kindi kintu akeneye usibye kurongorwa. Icyo gihe ikintu kizakubwira ni uko yashyutswe ashaka imboro kurusha ibindi bintu byose bibaho. Icyo gihe uko uzajya umukoraho, umusoma,
uzamanure urutoki rwawe ubikoze mu gitsina kiwe. Wakoze urutoki rwawe mu gitsina kiwe ukumva azanye ururenda, icyo gihe ukuramo igitsina cyawe buhoro buhoro, ntuhite ugishyira mu kiwe vuba vuba, ukabanza ugenda ukoza ku ruhande, ubanza kuzamura. Buriya nta kintu cya mbere kibaho nk'umugore washatse kurongorwa kuba wafata imboro yawe ukayizamura ku kibero kiwe ugenda uyisiritaho, kuko buriya iyo abagabo nabo bashatse kurongora hari utuntu tw'ururenda tuza ku mutwe w'imboro yawe. Icyo gihe iyo utwo tuntu twaje ufata ya mboro yawe, iyo twa tuntu tw'ururenda ukagenda uyizamura ku itako ry'umugore umanura uzamura, icyo gihe nawe ubwe kubera muda barimo, kubera ukuntu aba yashatse kurongorwa, imboro irinda igera mu gituba atari yamenya ko yageze. Icyo gihe ufata umutwe imboro yawe. Buriya hari abagabo bakora ibintu ugasanga nimba agiye kunyaza umuntu afashe imboro yiwe yose ari kujya kujya. Fata umutwe w'imboro yawe wonyine uba uhagije mu gihe uri kunyaza umuntu. Ugenda ukoza kuri rugongo buhoro buhoro, umanura uzamura, ukubita imishino, ku buryo umugore nawe anyara ariko atumva imboro yose iri kumunyara. Buriya uko wanyaza umugore wawe ukoresheje umutwe w'imboro yawe, cyane cyane biba byiza iyo umugabo asiramuwe. Nacyo kintu nabashishikariza abagabo mwese mutari mwasiramurwa, nababwira ko wenda umugore ashobora kutakubwira ko bimubangamiye, ariko ndabizi neza ko bimubangamiye, kuko ntabwo wajya kunyaza umuntu udasiramuye rwose, byaba ari umwanda. Ariko iyo ufite imboro yawe nziza isiramuye, ufata umutwe wayo ukagenda ukubita kuri rugongo, ukubita ku mishino, uzamura umanura, ku buryo byibuze ucumita nka gatatu, ucumita vuba vuba ugahita ukongera ugakuramo ukanyaza umugore wawe. Aho ngaho rwose urongora umugore wawe akanyara, ku buryo umurongora nawe yumva abishaka. Wamara kurongora umugore wawe, icyo gihe ikintu ukenera ni ukubwira umugore wawe, ni ukubaza umugore wawe uti mugore mwiza nshyire he, nkore iki, bigende bite, urumva ari hehe ndi gushyira ukaryoherwa. Icyo gihe umugore nawe kubera aba yaryohewe, aba yakoze ibintu yumva abishaka, icyo gihe urusaku ruba ari rwinshi. Icyo gihe aba akubwira ati aho ngaho sheri, aho aho, nako nawe umugabo amarangamutima agenda azamuka, ni kugenda ushaka ibintu cyane. Umugabo rero mu gihe wumva ugiye kurangiza, jya ubwira umugore wawe ati ngiye kurangiza, umugore nawe akubwira ati nta kibazo twarangiza. Icyo gihe nicyo gihe ufata umugore wawe, nimba mwari muryamye wenda uri hejuru, ugasa n'ubyukaho gatoya ukicara, ugatera umugore wawe ukamushyira hano, ukamufata mu mugongo inyuma, ubundi ugacumita umugore wawe, ukamucumita nawe ariko ataka, ariko akubwira ati shiraho ngaho, shiraho ngaho. Ukagira igihe kubera nawe ushaka kurangiza, ugacumita vuba vuba, warangiza mwese mugahita murangiza. Icyo gihe murangije rero mugore, hari abagore bagira ingeso ugasanga arangije kurongorana n'umugabo, uko buri umwe arangije buri wese aryama hariya, buri wese aryama hariya. Mugore nimba urangije kurongorwa n'umugabo wawe, haba hari udusume twabugenewe mu cyumba cy'umugore n'umugabo, kaba ari agasume kagomba guhora gafite isuku kamanitse ahantu. Igihe murangije cyangwa se mbere yuko mujya gukora imibonano mpuzabitsina, banza ukamanure urebe ko gasa neza, ukazinge ugashyire ku ruhande rw'uburiri. Igihe umugabo wawe arangije kurongora, fata yasume, ufate igitsina cyiwe ugihanagure neza, ku buryo umugabo aryama yumva afite isuku. Biba byiza iyo ako gasume gasa n'agatosemo gakeya, ukagenda uhanagura imboro y'umugabo wawe, ukayihanagura, ukamanuka ku mabyo ukayahanagura, warangiza ukamubwira ati wakoze kundongora mugabo mwiza, nakubwira ati wakoze kumpa umugore mwiza, umpaye neza. Icyo gihe muraganira mwishimye, mukaganira neza, mwamara kuganira nicyo cya gihe usanga mwapanze ibintu, wenda umugabo akabwira umugore ati mfite gahunda iyi n'iyi, umugore akabwira umugabo ati twakora gutya kugira tugere kuri iki, rwose umugore warongowe niyo wandi usanga aguha ibitekerezo byiza, iyo wamurongoka akarangiza niyo wandi usanga ni we mugore ubundi bita mutima w'urugo, kuko ntabwo yaba afite umushiha wo kuba wamurongoye ntarangize ngo akomeze akugira inama cyangwa se yite ku rugo. Murakoze cyane, tuzajya dukomeza tugaruka tubagira inama. Mukomeze mukore subscribe ku Kuri TV, muzajya mukomeza mukurikirana ibiganiro byacu, tuzabahugura kuri byinshi. Murakoze.